nkubwira wagakobwa umva nkubwira wagahungu uribeshye ugakomeza kuhoza izo ntoki zawe ndagukubita ingumi nka yonyine uraturuka amaraso umva rero nkubwira ngiye nawe turatandukanye kandi none n'ikindi kintu kandi ubwo uzabona undi muntu wakugura amandazi nkuko nakugura abesha yayabura gute kandi duhari yatagewe nakugura amapaki 6 abantu mujye mwiga gukunda akoshere nibyo unkoze nago ndi sheri wawe ariko sheri ubundi urankunda cyego nyine ndagukunda ariko ntabwo ari cyane kubera iki wowe gukunze mu buryo cyane ntabo mbungurira ntari ndazi nta nibiranga nta na biswi mperutse warenza ndagukunda se mu buryo ariko amafaranga azashyira aboneka yaba wapfaga none nkajya kwirebera nonsi yata ibi ahubwo yaba nawe warufiye akakanya none hatukiranga nkajya nsubira inyuma nkajya kwirebera muzeye karabudiyane nubeshye ndakubeshye se ngumfurira imyenda wafuze ubushize ntuzi ibyo wayikoreye oyo urabeshye ntabwo nageze ngufurira ntabwo wigeze umfurira hama amakereso nasize se nindo yafuze ubwo wabona ari umukozi wayimeshe nta wamenya kaba ni bayibirori bijibuye ari kuri imbere naho ugiye kubuma batari bugire wabuyewe kabunurizwa na mukaswa ku manywa y'ihangu wakaseba ahangara igihugu cy'u Rwanda kikaguta muri muzima wa mubu urimo satanisha akagabo kakazingura caga turi kubashaka bashaka kaburirwa wakuto urambaza baretse nk'itambutse uratambuka ujyaye hano ni mu kayira waciya hanyuma se ahanga akuva ryara atari mu kayira kandi mumbona muhagaze mu kayira ariko nta kari ngombwa kuduca hagati ese muri umusazi wagiye ukagenda wasazi turashize gwasenya madari kavuna umweto wambesire nge nago ndisazi bisa nayo ariko Nikambwira sata nikambwira mbesire y'umukobwa urongera kumenyera ndahita nkuvuna kavunika amazuru n'umuntu Isundi kwa jana umuvugo uhuranye uhuru ujya he none se wowe n'uyu nguyu umupfana iki cyangwa muri mu bikiku ahanga mu muhanda ku buryo mubuza abantu kwitamba apfuka umusazi cyo dupana satira kure nyamara mwambwira nabonaga n'ubundi murimo muratonga nangiye nk'abaki muri ibyo ariko nta na kimwe kirimo kikureba ubundi nta cyandebaga ikimbabaje n'inzara nifitiye sha n'inzara nifitiye reka manze nanirira ibyo ngibyo turaza kubigarukaho nyuma wari umeze neza ni byiza rwose ubwo umeze neza nanjye meze neza kumera neza naye meze neza ariko ntago meze neza cyane kubera kuri kundirira indaya ahubwo sibyo tubiretse akanimero kanjura gafitira andaya kawe se buri ugira ngo ndacyakaga ariko sheri reka nkubaza ari nge n'uyu nguyu urabana umugabo kubereye ari reka ngiye sinjya nkundana n'abagenzi urabizi neza ko umugabo wawe ari uyu nguyu none se kunsize ndi umugabo wawe yase ndakuzi ubundi Allah ubu ngewe aka kavamahanga karemanzira gacumwa nako akorosi mugatenga nkaba ntsindiye umugore ku mandazi madara urarya vuba tukagenda nkakwereka imyenda ufura yego rwose kangiye vuba ngaho urya vuba rero I don't want peace, I want problems always. yewe mugabo sawa rero ngubu nasubira ku mugabo wanjye nikambwira sata nikambwira nuze we nikambwira ngenda kubwiye ngo uvuze ngo nakubwiye ngo nsubiye ku mugabo wanjye nkubwira wagakobwa umva nkubwira wagahungu uribeshye ugakomeza kuhoza izo ntoki zawe ndagukubita ingumi nka yonyine uraturuka amaraso Jesus Christ of Nazareth. Shariko nagutegereje wari wagiye yewe weho nyine narindi hari ku muhanda ahubwo mbwira amandazi yanjye sari ako ubundi imbere nambe ubundi ndamutse nafite amandazi nago ngiye wankunda njyewe icyo dupfana nawe na amandazi utayafite nta kintu twavuga muri make dupfana ko naguhaye amandazi utayamaye ntabwo nshobora gukundana nawe nimba nta mafaranga se mfite kukugurira amandazi oya ugomba kuyangurira kuko ni itegeko umva rero nkubwira ngiye nawe turatandukanye kandi none n'ikindi kintu kandi ubwo uzabona undi muntu wakugura amandazi nkuko nakugura abesha yayabura gute kandi duhari yatagewe nakugura amapaki 6 abantu mujye mwiga gukunda akoshere nibyo unkoze nago ndi sheri wawe nikambwira sata nikambwira bamunzira nigendere ngiye kumugurira amandazi twigendere rata kaka twigendere mujye mwiga gukunda Aduh bobo. Wajib paham ini dah tu.